Ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi mu karere ka Kicukiro aho tugiye gusura umuhinzi w'urutoki turi uburyo kiyabashije kwiteza imbere aho yavuye naho ageze. Urutoki ni kimwe mu bihingwa bibasha kwihanganira ihinduka ry'ibihe. Tugiye kureba uburyo ki umuntu agomba kwitwara kugira ngo abashe guhinga urutoki kandi rube rwamuteza imbere. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV ngende Fulgence ya Kizuwera. Yezu Arivera ni umuhinzi w'urutoki mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Masaka. Ni umurimo akora awirikije amaboko kuko nta bindi akora nyuma yo kuva muri gahunda yo gukorera abandi agahitamo kwikorera. Ni urutoki akorera ku butaka butubutse kuko hegitari 13 zose zihinzeho uru rutoki mu mbuto zitandukanye, yaba ibitoki biribwa, ibivamo imineke, iby'imitobe n'inzoga. Nta gihe kinini amaze atangiye guhinga urutoki kuko amaze imyaka 5 yonyine muri ubu buhinzi. Avuga ko yishimiye cyane kuko arya akanasagurira amasoko ku buryo bugaragara. Mu gihembwe kimwe ngo akoresha abakozi bagera kuri 80 muri uru rutoki, ariko kandi ngo anafite 15 bahoraho bita kuri uru rutoki. Nitwa Yeza Rivera, ndi umuhinzi w'urutoki. Ne duruhingira ubutaka buri kuri hegitari 13 izo mpinga urutoki. Muri ibyo bitoki nkahinga mu bwoko buvanze, harimo Fia 25, harimo Fia 17, harimo izo ebyiri zishobora kubyara urwagwa, hakabamo n'iby'imineke, hakabamo ni na mporogomo n'injagi, bikaba mu bwoko bw'ibiteko, hakabamo n'imizuzu ariyo bita imishabi, nayo iri mu bwoko bw'ibiteko ariko mu buryo bwa kizungu cyangwa mu buryo bwinshi. Ushobora gukoramo chips, ushobora gukoramo mbega, hari variyete nyinshi ushobora guteka. Ntabwo natangiye guhinga urutoki kera cyane kubera ko ubusanzwe nari umukozi wa banki, ariko ubu maze nk'imyaka 5 mpinga urutoki. Muri ubwo buhinzi rero ntabwo duhingira kurya gusa, urarya ugasagurira n'isoko, bikaba byaraduteje imbere bigateza n'abaturanyi ndetse n'abo barukoramo. Tuha abakozi akazi nka muri première saison dushobora guhereza nk'abakozi nka 70, 80, muri deuxième saison nabwo hakajyamo nka 50 cyangwa 60, ubwo rero hari n'abahoraho 13. Uwayezu Arivera, umuhinzi w'urutoki, avuga ko nta mbaraga nyinshi byamutwaye mu guhinga uru rutoki kuko yitabaje abajyanama harimo n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RABU. Avuga ko atize ubuhinzi n'ubworozi kuko yize icungamutungo, ariko banki yakoze mu ngo yatumye akunda imishinga y'ubuhinzi n'ubworozi maze bimujyamo. Atangira ubworozi nyuma akomereza mu buhinzi, ariko ngo yasanze binunguka pe. Kuri jyewe ntabwo byantwaye imbaraga myinshi kubera ko sinize ubuhinzi, mu by'ukuri sindi umwagoronome, jyewe ndi nize management. Ni ukuvuga ngo nagize lab ishinzwe ibyo, nibyo ishinzwe, niyo nshingano yabyo mu mikorere. Ni ikigo gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi. Ubwo rero abagronome ba lab bambaye hafi, bamenya ko ubutaka bwanjye bushobora kwera urutoki, bampa imbuto y'indobanure. Nagize ubukurikizi bwa nyabwo nanyeshyiraho akanjye. Icya mbere, ikintu cyose ni ubushake,
ariko n'ubushobozi buhita buza. Kuri jyewe nari mfite ntabwo iyo domaine nari nyirimo ariko nkabikunda. Kubera kurumva nakoze muri Banque Rwandaise de Développement ni banque ifinansa imishinga y'ubuhinzi ndetse n'ubworozi. Muri make gena banjeho n'ubworozi. Badukurira ihene muri Afrika du Sud n'inka zo mu Budage. Ubworozi bumpereza ubuhinzi. Ni ukuvuga ngo iyo domaine ndayikunda nubwo ntayizi. Kandi nabonaga ari na rentable irunguka. Ishobora kukugaburira kandi kaguha n'amafaranga. Ntabwo rero byamvunye ukora ikintu ukunda kandi ushaka ntabwo byamvunye. Bisaba iki? Bisaba kuba ubishaka. Iyo ushaka uranashobora. Urumva jyewe nari nagize ubutaka ngira nizo nama za Arabu ngira nuko mbishaka ubushobozi buraza. Biravuna mu minsi ya mbere kuko utegereza urumva utegura ubutaka ugacukura imyobo ukurikije agatabo cyangwa se ukurikije inama baguha noneho bakaza kubireba igihe babireba hari igihe basanga utabitunganije neza ukongera ugasubiramo ariko iyo umaze intango niyirushya iyo bimaze kugera mu butaka rwose wicara utegereje ugakora suivi nkuko ikintu cyose ugikurikirana ariko ntangorane nyinshi nahuye nazo. Kimwe n'ibindi bihugu byinshi ubuhinzi bwo mu Rwanda buracyashingira ku bihe bagashunganwa n'imvura cyangwa izuba bagahinga imyaka. Ibi biri mu bituma hari bamwe batinya imishinga y'ubuhinzi bakigira gukora mu bindi yaba mu biro cyangwa bakagana ubucuruzi kuri ubu burimo umubare utari muto w'abagerageza gushaka amafaranga byihuse. Arivera Uwayezu avuga ko ubuhinzi butagoye ufite aho kubukurira kuri we ngo abona ari nk'indi mishinga yose umuturage yaba yerekejeho amaboko. Uburyo byakugora cyangwa byagutindira ibigo nibisanzwe kuko uba uzasarura ngo ntushobora kwicara rero ngo uzagire icyo ugeraho. Gusa urutoki ngo ruri mu bihingwa biguhembura vuba uhereye mu kugurisha imbuto ni ukuvuga abana b'insina kugeza ugurishije ibitoki. Imvura ngo yaguye neza amezi ane yonyine uba utangiye kubona ku mafaranga. Ntacyo jyewe nabonyemo kigoranye ni nk'uko n'imishinga ikintu cyose kiragura. Ni ukuvuga ngo niyo kandi usibye no kugora ugomba kubanza gutegereza. Yewe no gutwita urategereza amezi 9 kugira ngo ubone umwana. N'insina ugira periode yo gutegereza ukagira niyo gusarura. Ariko uko bigenda byavansa biguha imbaraga zo kubikurikirana. Bityo rero sinibaza umuntu watinya uwo mushinga. Kuko imushinga wose ntawo wabona uhereye kuri ngo ubone gusurya mu byukubone. Ariko ubuhinzi ni igihe gito kuko urebye nk'ubundi buhinzi hari ugutegereza igihe kirekire kandi ntubone n'umusaruro munini. Ariko urutoki uko rugenda ruzamuka rugira icyo ruguha. Iyo ugitera insina zirazamuka zazamuka zikagira abana nabona amafaranga ubwo watangira rero kunezerwa n'ubuhinzi ukugurisha iyo mbuto uburyo amafaranga igitoki kikaza ukarya amafaranga nawe ukarya wakwanga uwo mushinga gute. Igihe kigoranye niko igihe cy'imvura. Imvura ntidusezerana nayo ni ibintu duhabwa n'Imana kandi niyo mishinga tuyifashwamo n'Imana. Ariko imvura iyo yaguye neza nyuma y'ameza ntushobora gutangira kuba gukora ukirigita ifaranga. Ameza niyo nyine ameza ni kuko ubundi insina rwose yera amezi 8-9 imvura yaguye neza ubwoko bwatoranijwe butangira kwera. Urutoki urarutera ugatangira gusarura rukagutunga ariko nawe ngo ugomba kurutunga ukaruba hafi ukarwitaho maze rukera neza rugenda rusaza nawe ukarusazura. Arivera Uwayezu avuga ko iyo urutoki warwitayeho ngo amafaranga uba wayashyitse kuko ngo rutapfa gucika ngo ruveho burundu mu gihe warwitayeho. Uyu mubyeyi ngo rwaramutunze rwose rumutungira n'umuryango ndetse n'abandi babyungukiramo. Muri make iyi ngo n'inka ye kuko ntacyo ngo yaruburana mu by'ukuri ngo aguwe neza pe. Urutoki urumva ni nk'ibintu byose nta kintu cyakwera ngo kigumuko. Urutoki urarutera warutera ugatangira kurya abo bana barwo bavaho ukazarya ibitoki ariko ugomba kurwantura utona neza rusaba ubukurikiranye
uragomba kurwongera ifumbire uragomba kurusasira kuko hari periode udasasiye wahoza misuka isuka ikarwonona kandi nawe rukagutwara amafaranga menshi ariko iyo rusasiye rugubwa neza kandi nawe rukagusaba biki bivuze ngo rero rugera igihe rugasaza uko rusaza nawe iyo sinu uyireba urebera ku gitokiyana kubana ibyara n'igihe imaze ariko ibyo byose ntabwo byaza mu mbere y'imyaka ibiri insina kandi irabyara buri gihe bimwe nkabikuraho ndetse ubirebye ubutunzi bwinshi buva kubana ibyara ni ukuvuga ngo uko ibyara ni ko izanasaza yego ariko uko isaza niko nawe uzacukura indi myobo iruhande yayindi gasaza hari umwobo hafi yawo urutoki ruzahoraho ntabwo rwa ntabwo urutoki rucika ngiye nakubwira ko nkurikije ibintu maze kuvana muri uru rutoki rwafashije abaturanyi banjye barihira abana mitueli nanjye kandi n'abanjye rwarabarihiye ndetse n'abandi bana mfasha ko mfite abana barengana 50 mfasha kandi nta handi mfana amafaranga kubivuga ntabwo nabirangiza rwansize nyine ni Ni nkayo yaye ndi ngo rwansiza amavuta atarangira nzahora nitoto kubera urutoki kubera ko urutoki ndarya ngahaga ngahana umwana wanjye ngahana umukozi wanjye ngahana umuturanye nuwaje guhaha nkamuhemba muri ya mafaranga no kuvuga ngo rurantunze rumfasha guhemba abakozi ruramvuza rukavuza abana banjye n'abakozi banjye bakavanamo ibimeze nkabyo None se ubwo urumva kintu kiguha minervare kikaguha suwe mediko kikaguha umwambaro mwiza urabona ndarya ndakeye urabona ko nasa n'ushonje ni ukuvuga rero rwose urutoki ntako rusa n'inka yanjye Na amateka ataraye hafi mu Rwanda aho umuntu udafite icyakora yabarwaga ko ari umuhinzi mbese uyu ni umurimo wafatwaga nk'ukorwa n'udafite icyakora Alivira uwa Yezu avuga ko iyi mvugo igomba kwibagirana kuko uretse no guhinga urutoki nk'uko uyu yaruhinzi wanahinga ibindi kandi ukabona amafaranga agutunze pe uyu muhinzi avuga ko yakoriye amafaranga pe ariko ayo abona ari umuhinzi ngo ntiyigeze ayakurira igihe yabonaga umushahara naho izuba ryaba ryavuye bikarumba ngo ntiyabura amafaranga nibura ibihumbi 700 bya buri kwezi aya ariko ngo ayabona yamaze kuvanamo ibyo akeneye byose bisaba amafaranga urebye aya ngo ni nkayo yizigamira buri kwezi turi muri 2016 ibyo ngiye nta nubwo nigeze mbimenya kubera ko igihe cyose yenda mbere ntamenye neza iby'ubuhinzi ariko nkeka ko umuntu uvuga ku buhinzi ari ikintu cyaguteza ubutindi ntabwo namwumva na busa kuko reba ubuhinzi usibye ubw'urutoki ushobora guhinga ibigori urahinga ibirayi urahinga kawa urahinga makadamia amafaranga y'ubuhinzi yanganya iki mbona rwose none se ko nakoreye umushahara kandi utubutse ariko sinigeze nkuramo amafaranga angana nayo nkura mu rutoki kuva natangira akazi haba mu Rwanda haba no mu mahanga aho nabaye kandi nabaye mbere yo kuza mu Rwanda namye nkorera abandi uyu munsi urutoki ntabwo ayo mafaranga nakoreye hirya mbere yo kumva umuhinzi ntabwo nigeze ndonka umushahara ungana nawo none se reba nk'ubu nshobora gufata nk'umusaruro ukavamo nka miliyoni nk'esheshatu eshanu kewe izo nazigeraga sinigeze nanazikorera mu mushahara kuko nawe reba nimba nari umurisansiye nkahembwaga ngahe ko nawe ubizi uyu munsi rero nshobora nko kubona amafaranga tukize no mu madorari ahangaha niriza ubureba ryatumereye nabi kuko izuba ryo yaduhahamuye ariko ntabwo nshobora kujya munsi byibura igihumbi cy'amadolari narangije ibibazo byose ayo rero ntabwo nigeze nyakorera ku kwezi ukuvuga amafaranga selo minimum si rwose ndanayarenza ayo ni selo minimum nshobora kubona nk'umu muri iyi saison seshe kuko
habayeho igihe kinini izuba uyu mwaka wagize izuba ribi ariko nk'umwaka wubanjirije urebye nk'imbuto nakuyemo ngurisha imbuto ngurisha ibitoki naronse amafaranga rwose ndashima Imana ngashima ariko na leta y'ubumwe kuko urumva irashyigikira iyo labu ni urwego rwa leta yaduteje imbere muri make Arivera Uwayezu uyu muhinzi w'urutoki avuga ko nta kibazo cyo kubura isoko ry'umusaruro arahura nacyo yewe ngo nabo bahurira muri ubu buhinzi ntabo arumva baganya kuko ngo leta inabafasha mu kubona amasoko avuga ko yahereye mu kugurisha imbuto no kuvuga abana b'insina kugeza ku musaruro w'ibitoki ngo nta kibazo cy'isoko yigeze ahura nacyo uyu muhinzi kandi avuga ko abaturanyi be nabo bamaze kumwigiraho kuko nk'umuhinzi w'icyitegererezo ngo abafasha kubona imbuto ndetse akanabakurikirana benshi nabo ngo bamaze guhinga urutoki kandi rwiza Oya jewe nta soko kandi nta nundi mu bantu dufatanije umwuga uranganyira isoko kandi niyo wari buganya dufite ya arabu nyiniri dushakira iratwereka nimba jewe nk'ubu urabona hano ni mu mudugudu wa Ruyaga ni mu kagari ka gako umurenge wa Masaka ndi muri Kicukiro ni centre ville muri make ariko ntibyagutangaza ubunshobora no gufatanya nabo muri Cyangugu muri Rusizi hirya kuri cyangwa se muri Rubavu nkanjye ubunahinze insina zavuye hazijya guhingwa Rubavu kubera arabu nidushakira nimboni idukorera ubuvugizi iduha ubufasha mu rwego rwose ahubwo byansaba kongera amaboko kugira ngo nongere umusaruro natangiye guhinga urutoki rumaze kuba amashashi amateri rumaze nakubwiye ko ari hagati y'amezi ane yenda mu mezi atandatu hagati nane n'atandatu nari nararangije kumenya ko ndi mu kintu kinganisha imbere kuko nari nararangije kurya iryo faranga ni ukuvuga ngo wa muhinzi nashoyemo nkura mu mufuka rwari rwatangiye kumuhemba kandi nanjye bingeraho aka gace turimo n'ubutaka ni nk'ubwanjye reba nka hariya uyu muturage twegeranye ruri ya rutoki ni imbuto yavanya imbuto turayitanga tugaha abaturage bagatera kandi tukabakurikirana kugira ngo tumenye ko cya kintu twabahaye batagifashe nabi kugira ngo kitabaca intege ko ubuhinzi nta musaruro urimo aha hose twarateye kuri uyu musiri tu aha mu baturanyi banjye repri proche bose bafite Fiat 25 na 17 ninjaki mu minsi yashize habayeho kutumva neza gahunda yo kuvugurura urutoki kuko hari benshi bari barutunze nk'umurimbo rudatanga umusaruro icyo gihe bisa n'ibyagoranye ndetse hamwe kurukorera bigasa nk'ibikozwe ku ngufu ngo wenda abaturage bagira umusaruro ukeniwe uyu muhinzi w'urutoki ngo ntiyigeze ahura n'iyi myumvire kuko we azi akamaro ko gukorera urutoki rugatungana kandi rugatanga umusaruro avuga ko ababyirengagiza ari abafite imyumvire iri hasi ukurikiza inama habwa ngo atunganya urutoki rwe rwose akabona umusaruro mwiza rabu ni ukuvuga ngo ifite udutabo programu y'urutoki yari kuruwe na Dr. Murekezi na Siveta bari bafite udutabo baduha bakakana gusobanura wabuze igifaransa mbega ururimi rwose icyongereza ikinyarwanda ni ukuvuga rero ngo jyewe nabyo narasomaga ibyo bambwiye nkasoma ngashyira kuri computer bagiye nkareba ndetse nkananariza kuri Google iyo ndwara mbona muri twa dutabo ku buryo nagiye mbisobanurikirwa kandi nibyo ntasobanukirwaga bagiye babinteramo inkunga bakabinsobanurira bambaye hafi muri make nta kibazo jyewe nagize mbona rero sinagewe jyenyine kuko nganira n'abandi bahinzi nkuko ugendi mu rwego rw'abatubuzi nganira n'abahinzi bari hasi yanjye n'abo turi kumwe mu rwego rwose dusanga arabu yarabaye igisubizo kiri kudashatse kumva uwo rero uhinga karurambirwa cyangwa rukamubana rubi n'ubushake bwe ni nk'uko urwara ubyara umwana akarwara bwaki uyu kandi ufite n'ubutunzi winywera urwago ugasinda ukibagirwa kugura mituweli ibyo rero ntabwo wavuga ngo igihugu kirakennye kuko urimo kwinywera urwago umwana niyige ukarwara bwaki igihugu kirakize dufite umutekano dufite ubuyobozi bwiza njye mbona nta mpamvu rwose umuntu ahubwo yagombye no kujigajiga mu kugira umushinga uwo ari wo wose yakora Arivera Uwayezu umuhinzi w'urutoki avuga ko nta ndwara
iribasira urutoki rwe mu gihe arumaranye. Ibi arabivuga mu gihe hari bamwe bataka ko bugarijwe n'indwara z'urutoki ziganjemo nka kirabiranya. Avuga ko gukurikiza inama uhabwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi, urutoki rwawe ngo rutafatwa n'indwara. Ariko ngo ibikoresho ukoresha mu rutoki rwawe bigomba kuba ibyawe, nta mpamvu yo kubitiza cyangwa kubitira, kuko ngo isaranganywa ryabyo mu ntoki zitandukanye ngo nibyo bikwirakwiza indwara mu rutoki. Kewe ntabwo ibyo byamfata kubera ko mfite yamahugurwa. Nakubwiye ngo dusubire inyuma, nakubwiye ngo rab irakwigisha, ikakwigisha gutera, ikagwigisha uko uzakoresha ibikoresho. Dutindaho rero kubikoresha. Ni ukuvuga ngo wowe isuka ihinga muri uru rutoki, iragomba guhinga aha gusa. Ntabwo uzayitiza hiryiriya ngo yitize hiryiriye, kuko ntuzi ikizagarukana. Nawe kandi nimba uyivanye muri isambu ukayishyira hariya, batwigishije uburyo duproteje amasuka yacu. Ibikoresho ari isuka, ari umupanga, ari majagu, mbega urabona ibikoresho byose ari ingorofani ijyana ifumbire, ugomba kubiproteja muri ya mabwiriza rabu yaguhaye. Kuko ubundi ufashe umworo ukajya guhinga inyakariba, ukajya gukora hana, ni ngombwa uzatahana kirabiranya ubwo ucyura umunyu. Ariko ubundi rwose baduha uburyo bwose butuma twirinda indwara zatwononera imyaka. Birashoboka ko waba ukurikiye iki kiganiro uri umuhinzi w'urutoki, ariko rwarakunaniye uruhinga rukanga cyangwa ntirugende nk'uko urwifuza. Ushobora kuba kandi ufite igitekerezo cyo gukora ubuhinzi bw'urutoki, ariko utazi neza icyo ugomba gukora niba ufite aho kuruhinga. Dore ibyo usabwa kandi ukirinda kuba wenyine, ugakurikiza inama ugirwa, ariko kandi ukanafata umwanya wo kugisha izo nama ngo wagera ku mafaranga rwose nk'uko Olivier byamugendekeye. Akaba yararihiye abana amashuri kugeza barangije kaminuza, akaba afite inzu nziza n'imodoka n'ibindi byishi bigaragaza imibereho myiza arimo abikisha guhinga urutoki. Mugira inama yuko yarandura ibyo bintu byose birimo akabikuramo, agahinga agatunganya isambu ye, agashaka ifumbire, akegera abamuri hafi, kuko urumva buri muntu wese nari mu karere ka Kicukiro ariko nahari arumva ko aho merereye. Ndafite kuri site turahatubonaho abatubuzi bafite imbuto nziza, nakubwiye ko rabu byose yabishyize ku murongo, akegera ikigo kikamuha imbuto ifite ubuziranenge ikamukurikirana. Icyo gihe agakurikiranwa azahita abona ko yibeshye. Bityo rero ashaka ukuntu yahinga mu buryo bujyanye n'igihe. Ikintu cyose ni igihe. Nimba uri muri gakondo ubu twavuye he? Ntuzize ko ubu twavuye muri analog tukajya muri digital. Ubwo rero nawe agomba kugendana n'ibihe. Ntako akwera iz'igitoki cy'ibiro bitanu cyangwa cy'ikiro. Uzi ko hari aho nkanjye nigeze kwezi cy'ibiro 113. Kandi n'ubu ndabyeza imodoka iraza igapakira amatoni 10, 15, 20. None izo ubwo urumva ninjiza ibipapuro. Nawe rero nagira iryo shyari ryiza abibone kabaga na metere. Urabona nturebe ngo nuko hari hegitari nyinshi, umusaruro no kuri metere 10 kuri 50 wakuru umusaruro gutufasha, ukabona mitiweri, ukabona minervare, ukabona n'imiriri. Ubyitwaye ukurikije za nama z'imihingire myiza. Nasaba rero buri muntu wese utwumva ko yagombye kuva muri gakondo agahinga imbuto itoranijwe kandi agahinga. Urabona nka kera bateraga izini zana ku yindi, uyu munsi turatera muri metere enye niho ukuramo cya gitoki. Umwobo aha undu hariya, aho rero niho uzakuramo. Kandi na wa mwobo wabyamezire baduha, ntabwo watera gutyo ufiringitse nk'utera igishyimbo ngo uzabone igitoki. Oya, sabwa gukurikiza amabwiriza ya RAB, kuko icyo kigo cyaratugenewe nk'abahinzi n'aborozi. Minagiri yaradutekereje. Nta kuntu leta yagutekereza we ngo wiyibagirwe. Urumva rero aho ngaho rwose nagira umuntu wese ugihinga za gakondo ko yajya mu gihingwa gitoranije kandi gihinzwe kijyambere, akubahiriza inama za leta. Kuko kuvuta wagiye ku ruhande ntacyo ubona biba byakurangiranye.
ariko nimba harabayeho ministeri ya finance ikigisha abantu ibi nibi hakabaho iyinganda ikigisha abantu ibi nibi ya minagiri bakayishyiraho bayishyireho abantu runaka bari muri idomene kuki wowe utabyubahiriza kujyane ni na gahunda za leta hanyuma nubona gahunda za leta ni gute zaba ziharitse bagutekerereje wowe ugashaka kuzipfobya ntuzipfobya nyine uzitera ubukene ahubwo bume ariko nuzubahiriza ukamenya uti jewe ndi umuhinzi niyemeje guhiga kandi ngahinga nkurikije inama za leta z'abagoronome baduha z'abaveterineri baduha akuntu tazabona umusaruro ushatse kuvuga ko nta muhinzi ugomba kwitsimba wenyine ngo avuga ati nzajya nihi inama zo guhinga ko aramutse akurikije na mariti muha ashobora kugera ku musaruro yifuza nta kuntu wakora wenyine ibyo byo nabikuvaniraho ntacyo wanageraho wenyine umutwe umwe wifasha se gusara cyangwa wifasha gutekereza no kuvuga ngo we wakavuye mu mwa na cooperative urajya mukabona ariko warebye umuntu arajya muri cooperative akavanamo inzu nziza hakavanamo umwanyeshuri wiga amashuri meza ndetse n'imodoka sinakubwiye ko uru rutoki rwarihiye abana barenga 20 minervari kandi bakiga university bamwe n'abadogiteri abarira ntabwo nabikubwira ngo rwose kereka mbakwereka nko kuri noheri izagaruke kunsura kuri noheri urebe icyo urutoki rwakoreye abanyarwanda muhere ku rubyaro rwarihiri kandi nangira urabona komerewe neza rwose urutoki yo arwo si urutoki gusa ariko nimbuto yariyo yose ahuhinga ibigo uruhinga amakadamia wakurikije inama zaba bizi kandi ntago ukora wenyine ntuzakore wenyine Alivera Uwayezu n'umugore wahisemo guhinga urutoki. Uyu ni umushinga munini kandi kubusa ubunini usaga igitari 13 yemeza ko imishinga nk'iyi idakwiriye guharirwa abagabo gusa. Ashingira ku ihame ry'uburinganire mu Rwanda akavuga ko nta mugore ukwiriye kwitinya kuko nabo ngo bashoboye ariyo mpamvu yatinyutse igikorwa nk'iki. Avuga ko atazigera acika intege ku murimo yatangiye. Ntibakubwiye ko uyu munsi igitsina gore na gitsina gabo byareshye ntabwo suzu wabidushyizeho haragabaho president wacu Kagame Paul yaduhaye kuringanira za nicyo bita agenda twararinganiye ubwenge turabunganya nakubwiye ko ujya muri university nayigezemo uyu munsi wakurira neza ubusibye aka kantu kansa gariye ariko rwose ntacyo ntaho ntabwo giye ibyo bikindi kuvuga ngo uri umugabo ntanye ndigitsina gore oya turareshye twashe gusanga nibyakera ibyo kuko uyu munsi umugore umugabo ariko kuntu wari wagera muneko umuyobozi uzabarimo hari wakubwiye se ko turi bigware kukisege nari kubikigware oya nta nibyo nigeze nta nibizaza kuva imbimba urumva umutima wanjye ntubishaka mfite nababinshyigikiramo ko ntagomba kuba wowe urumva se bishoboka ntabwo nigeze ntekereza icyo sinzana gitekereza nta nundi munyarwanda akazi ukigitekereza nuwagitekerezaga nyine afite ukuntu wayimupfunyikamo ubyararangiye turagomba gukura turakora amaboko turi afite ubwenge basanze tubufite iby'igitsina byagiye kupembeni mbega ubwo bifite umurimo wabyo ariko rero mu mikorere n'imikoranire ntabwo ibyo bikirimo Reka mbashimire mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi twari mu karere ka Kicukiro aho twaganiriye n'umuhinzi wabashije guhinga urutoki akabasha kwiteza imbere mwabonye uburyo ki urutoki rugomba kwitabwaho ibisabwa ngo umuntu abashe guhinga urutoki bityo rukabasha kuguteza imbere ubuzima bwawe bukaba bwahinduka bukaba bwiza urutoki ni kimwe mu bihingwa ushobora guhinga ukiteza imbere kandi ukabaho neza urutoki kandi ni kimwe mu bihingwa bibasha kwihanganira ihinduka ry'ibihe Reka mbashimwe ko mwabanye natwe muri iki kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi ahubwo mbararikire icyo gutaha Ingenari Fulgence HAKIZUWERA Imana ibarinde